Tira imbere zawo isho baragarura attention cyangwa 35 isho attention go Jihadi Amavubi Jitwa Baseman Jihadi umwana wavukiye mu karere ka Rubavu wabitse muri Brazil metero 1.76 ibiro 83 Jitwa Jihadi kimwe Amavubi kimwe. Yes, rwo rugero mbaye. Hello my people, what's up friends? Hello beautiful ladies, hello soldiers, hello students. You're welcome to our YouTube channel. Mbaye kaza mu kiganiro cyacu Highstar nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye Jano. Tubabwiye mu byinshi bigiye bitandukanye ahangaha tuganira ku bastar bacu dukunda dufana. Uyu munsi umustar wacu rero yitwa Ligan Rugaju. Ligan Rugaju yitwa amazina y'abamwise ababyeyi be yitwa Ndayishimiye Ligan. Ndayishimiye Ligan ufite best friend. Ese ugira besto? Ese n'ufite besto ubundi ni besto no muntu ufite mu mvute besto? Besto n'umugabo, n'umugore, n'umuhungu, n'umukobwa, ni iki kuri besto umufata mu meze ute? Abantu badafite aba besto, niba udafite besto rero akora nicyo bitwaye Biden uko nabyo bisumura yarambwiye ngo kugira besto mu bintu bya danger, ariko nanjye besto sinzi ngo bimeze bite. Jya muri comment tubwire se ufite besto nta besto ufite se gufasha iki akumara iki, akonje giti cyane ko byumva kugira besto n'umuntu ugufasha kugira inama mu buzima bwa buri munsi, umuntu bana umuntu wakitabaza n'inshuti yawe akagufasha gukemura ikibazo. Guys, karagace muri katukomeza ikiganiro cyacu Highstar, twinjira mu kiganiro kabisa. Umustar wacu uyu munsi rero yitwa Ndayishimiye Ligan cyangwa se Ligan Rugaju, yavukiye mu gihugu cya Congo aho bita Imulenge, aho bita mu Minembwe no yavukiye kabisa. Nyuma yaho gato yabajwe mu kira mu Rwanda ajya kuba bita mu Gatsata n'umuryango we, aho yize amashuri abanza primary, akomeza kujya kwiga Kayonza mu mashuri yisumbuye mu cyiciro rusange. Yize umwaka umwe Kayonza, arahava ajya kwiga n'ahandi, aho mu mashuri yisumbuye muri section cyangwa se superieur yize muri Kristura Inyanza, aho yize ibijyanye n'indimi n'ubuvanganzo. Wakibazo ati ni gute Ligan Rugaju yinjiye mu mwuga w'itangazamakuru? Ubusanzwe Ligan yakundaga sport cyane nkuko yagiye bitangaza mu Rwanda, yagiye akora n'abanyamakuru batandukanye. Yakundaga sport cyane, aho yagiye muri yagiye kuri bo bita Byimana Theogene kuri Flash FM. I think I remember ni Flash FM. Ajya kumubwira ko azi gusesengura sport, amubwira ko azi sport byinshi kuri sport. Byimana yamwemereye ko bakorana ikiganiro umunsi umwe araza basesengura, yumva ni fresh, bahita bamwemerera stage aho yakoze. Amaze kuhava ajya kuri Contact FM naho akora, yavuze ko yakoze umwaka adahembwa kabisa, umwaka wose ari stage adahembwa. Nyuma amaze kuhava nibwo mukuru yamugira bagatese ibintu by'itangazamakuru ukora ko nta kintu ukuramo, ko nta kintu uri kubonamo, wakiza ukigira muri Kenya gushaka amafaranga. Rugaju Ligan nibwo yasajya muri Kenya. Amaze kugera muri Kenya supervisor ahantu mu kabari, yavuze ko bamumajetse ibintu urabizi ugize kubikoraho, ako nko kwirwanaho cyangwa se gushaka nyine kugira ngo nyine akora akazi nkuko yaragiye mu kazi, ntabwo aravangaje gukina. Ntabwo dukina kabisa, keep it up abanyarwanda. Yabwira ko ibyo nasanzwe bizasanzwe bikora, aragenda mu akazi aratumika kandi atarigize naho bigize abikora. Abeshye ko mu Rwanda yarasanzwe biza bikora, harakora. Nyuma rero nibwo Ligan Rugaju yaje kumva telefone ivuye mu Rwanda ya Byimana Theogene, aho ari umunyamakuru umaze kugenda amubwira ko yaza agatangira akazi, agasinya contrat, atangira gukorera aho ngaho gutyo. Ligan nyuma yaje nyuma yo gukomeza gukorana na Byimana byaje kugenda nawe ntibahuza, arahava. Amaze kuva aho ngaho asa n'uvuye mu itangazamakuru gutyo, atangiye kwireba yumva bizagenda bite. Nibwo yumvise ko kuri igitangazamakuru cy'igihugu RBA kujyayo akora ikizamini aragitsinda. Ubu kugeza ngo ni umustar twese twemera Rugaju Ligan. Rugaju Ligan abantu benshi muramuzi muramukunda, ageza naho kabisa abaturage tumukunda ku buryo asigaye ajya nka mu ntara abaturage bamukunda, bakamuha inkoko, bakamuha ihene. Numva ko byanze bikunze yamaze kubaka icyizere gikomeye cyane mu Banyarwanda cyangwa se abantu bose mu rurimi rw'Ikinyarwanda bamukunda. Ligan Rugaju, ese nakaye kantu wabuze kuri Ligan Rugaju? Ni cyo kintu wamumenyeho, ni cyo kintu umuziho kugira ngo tubashe
kumenya neza Ligan uko akora akazi ke nabakapera ngo ntago wenda nabikora neza nkuko abikora ariko nagerageza urugero iri kogagiza nka match nuko nawe ari kuvuga reka dushake nka match tugerageza kogagiza turebe nka match y'Amavubi wenda n'urugero na Namibia abakina na Birabo bazi neza ndipoza kugira ngo mbumvishe neza ukuntu nyine bigenda twagiye utangire match. Attention tanga passe kwa Muhajiri passe kwa Faustin Sengimana. Attention rizamukira bo passe kwa Fitina Ombalenga attention kwa Kizimana Jihad. Attention Jihad rizamukira imbere za Isho baragarura. Attention chengo 35 Isho attention goal Jihadi Amavubi Jitwa Bizman Jihadi umwana wavukiye mu karere ka Rubavu wabitse muri Brazil metero 1.76 ibiro 83 Jitwa Jihadi kimwe Amavubi kimwe yes rwo gukora cyangwa se ukabigenza muri studio kugira ngo tubashe gukomeza kugenda neza. Jihadi uyu munsi ni mu last ni mu star we munsi dufite tugiye kuba twakoreza ubutumwa nk'abakunzi be cyangwa se abafana be tumufite ubutumwa nk'abakunzi be kabisa. Reka tumwohereze tujye kuri Instagram tumwohereze. Hi Ligan, amazina yanjye nitwa Jano. Nkoresha ubutumwa ndi live mu kiganiro cyitwa High Star. Ni ikiganiro gica kuri YouTube channel yacu aho dufite umustar umunsi nk'abakunzi be cyangwa se abafana be. Nkoresha ubutumwa mu izina ry'abafana be cyangwa se abakunzi be kugira ngo tukohereze ubutumwa twakugeneye tubwire ko tubikunda cyane kabisa nkuko wagiye ubibona cyangwa se nkuko ugenda ubona feedback ziva mu bantu. Hari byinshi ukora abantu bakunda kabisa kandi tubwire ko appreciating ibintu ukora tubikunda kabisa entertaining abantu ushimisha abantu benshi cyane turabikunda kabisa kandi dukomeje kwifuza gukomeza gutera imbere no kuzamuka cyane kugira ngo abantu benshi bagukunda bakunda ibyo ukora bakomeze kugenda bishima. Twifurije amahirwe n'imigisha mu kazi kawe, twifurije gukomeza gutera imbere no kuzamuka no kuzamura abandi nkuko twabibonye. Haraburi kugenda ufasha nk'umwana witwa Gilbert kabisa tubona ko aho bigeze ebana nasuza no kwifuza gukomeza kumufasha bikagenda neza. Tukwifurije amahirwe n'imigisha tuzakomeza tugusengera nkuko nawe ukunda gusenga Imana izakomeze guha umugisha. Turakwemera cyane. Thank you, I love you so much. Thank you Ligan. Yes guys, mwakoresha ubutumwa twageneye mu star wacu uyu munsi Ligan Rugaju. Ndabashimwe twabanye kibana mwese umaze gukora subscribe mama se ku likinga mu sharing ibiganiro byacu mwese ndabakunda cyane guys. Thank you, love you so much.